Ijambo ry'umunsi: kwihangana kwawe gutuma umwanzi wawe arambirwa. Ubwiza butagaragara bushobora kugufasha kunesha ndetse no gutsinda Sekibi ni ukwihangana. Banze guhunga urugamba, barabizi gutsinda birimo intambara zirenze imwe mu buzima bwawe. Rero ntuzigere na rimwe utekereza guhagarara. Oya rwose, ibi ngibi ntuzabitekereze na rimwe. Gerageza uruhuke, hanyuma ubyuke wongere urwane. Ikuzimu hatinya umuntu urwana cyane. Soma Yakobo igice cya 1, umurongo wa 12. Hahirwa umuntu wihanganira ibishuko, kuko nageragezwa azahabwa ikamba ry'ubuzima Uwiteka yasezeranyije abamukunda. Imana iguhe umugisha. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo mu magambo ahinnye izwi nka NEMI. Tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana ukora subscribe hano kuri NEMI TV. Biroroshye cyane, ni ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona, ubundi ikintu cyose dushyizeho ukaba uwa mbere kukireba. Ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi. Komeza ubane natwe. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane izigukomeza mu bibazo? Wumva wifuza kwiga ibijyanye na teolojiya, ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru ni uko tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za gikristu zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu ari rwo www.nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero: 141 232 650 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguhe umugisha.